asifiwe. Asifiwe. Mubwira ngo nawe uragiye burya. Nawe uragiye. Ikibazo ariko umunsi Imana iraguhambuye. Ikibazo warundi nanjye ariko Imana iraguhambuye cyane igihari. Ngo ntunyemeraho cyane igihari. Wayo masi wayo masi. Imana igukureyo. Wafata igitare ngo arakibirandura arakibirindura ni ukuvuga ngo Yesu yari ahagaze igitare kikiri kuri Lazaro ariko noneho bakibiranduye Yesu agihagararaho. Bazarema isi nshyashya itarimo ibibazo ngo agihagararaho ngo amaze kugihagararaho umvize ijambo yavuze yarahamagaye umbaze waryo witwa mubaze ntacyo bitwara aravuga ngo Lazaro we sohoka kugira ngo sohoka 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 mu bukene sohoka mu bukonje sohoka mu bushomeri sohoka mu magambo sohoka mu bakubuze sohoka mu bakurambere sohoka mu gahinda sohoka mu mubabaro sohoka aravuga Lazaro we sohoka. Lazaro agira ibibazo bitatu byo kudahita sohoka. Ubwo Imana igiye kugukora ibisubizo bitatu. Hari ibisubizo bitatu Imana igiye kugusubiza. Oya bitatu. Imana igiye kugukora ibintu bitatu. Kandi abadayimoni batabishaka banabishaka Imana igiye kubikora. Kandi bibateye Imana igiye kubikora. Kandi Imana ishoboye. Kugira ngo impamvu Imana ibikoze ni uko ikoresheje itegeko. Ibintu bitatu ikoresha itegeko. Havuze ngo nibiseme havuze ngo nibizashoboka babivuze nk'abantu ariko n'Imana hari ijambo ivuze. Yavuze ijambo rikomeye rero ngo kubwanjye nzabyikorera habe ngo nakituma izina ryanjye rigira gute ritukwa. Lazaro ngo agira ibibazo bitatu. Ikibazo cya mbere asanga apfutse igitambaro mu maso gituma atabasha no kwita. Ubwo impamvu utaza akazi kabanyire baragukoze. Icya kabiri ngo asanga amaboko yarahambiriye. Murirase ngo asanga amaguru ihagari ngaho maruka gake maruka wicara
manuka ukaba Yesu arakora nk'umushaka igitenge ryama kwibebeza iki ni igitambaro gipfundikiye wisakoza mu maso basanga Lazaro agira ibibazo bingahe? Bitatu. Yesu ahamagaye Lazaro abura ubwitaba, ahamagara izina Lazaro ntiyitaba. Ubwo ngo burya baraguhamagaye no kutabyumvisha, baraguhamagaye ntabwo umugabo yabuze, ahubwo ikibazo cyari uko upfundike mu maso. Wamureba ute kandi amaso yafunze? Akazi karahari burya, impamvu utajya mu kazi nuko amaguru ahambiriye. None uragenda ute? Akazi karahari burya nuko amaboko agize gute? Wagakora ute kandi barakudanangiye? Mubwire ngo hari Imana ije kuma. Hari Imana ije kuduhanga mu rugendo, ntago nabimenya byose, ariko nziko nzabimenya. Nikukiturizwa nibyago biriho kandi ari ibyo mugiye. Ayi nikukiturizwa nibyago biriho kandi ari ibyo mugiye. Yesu aramubwira ngo ni mu muhambo, manuka mumva, manuka umuhambo, muhambure baguhambure cyangwa we kuguhambura. Yesu ngo aramuhagurutsa, umva ijambo yavuze. Yaramubwiye ngo nimumureke agire gute? Bakure kugenda cyangwa we kugenda? Oya ugende cyangwa we kugenda? Urumva ngo nimumureke agire gute? Ubwira ngo nawe ugiye kugenda mu izina rya cyangwa niba guhamya kugira ngo niba kuhavure niba kuhavure niba baguhambiriye niba kuhavure bahambiriye urugo rwawe niba kuhavure bahambiriye akazi kawe niba kuhavure bahambiriye abana bawe niba kuhavure bahambiriye akazi kawe niba kuhavure zabura hasifiwe. Mubwira ngo nawe uragiye burya, nawe uragiye. Ikibazo cyari uko wambiriye, ariko umunsi Imana iraguhambuye. Ikibazo wari udahangiye, ariko Imana iraguhambuye. Ikibazo cyari gihari, ngo ntunyemeraho cyari gihari. Wayo masi we, wayo masi we, cyangwa we kubaha
ngo ndagiye mubwire ngo sohoka mu marira, sohoka mu mubabaro, sohoka mu gahinda, sohoka mu burwayi, sohoka mu bushomeri. Reka mubwire ngo nyuma ya Zeri Imana irakora. Baguhambiriye ariko Imana ikoresheje itegeko, yabaje kuguhambura. Basibera ko bagushyinguye ariko Imana ije gukuraho igitare. Imana yacu ishimwe. Reka mubwire ngo Imana igize gute? Nawe aragenda mubwire ngo ibikora bahari, mubwire ngo babandi bari bashungereye, mubwire ngo bari bari mu kiriyo, bazi neza ko atazatabara, bazi neza ko bagiye gukora umunsi mukuru ngo mubwire ngo barabashuka. Kuva kera muri kamere yayo yahoranye uyu munsi ntabwo yabiretse, niyo mpamvu tuzashira Lazaro ngo aragenda aratambuka muri bo, araza ahobera Mariya, aravuga ngo Imana iransekeje. Araza ahobera Marita, aravuga ngo Imana irashitari. Araza ahobera abari bari aho, aravuga ngo nongeye mbonye Imana. Aravuga ngo mwari mwarabikoze ariko Imana irampambuye, ndetse amaso mwana yavuze ariko Imana yimuyeho igitambaro, ndetse amaboko mwana yapfutse ariko Imana imuyeho amaboko. Nanjye ugiye mu kazi, nanjye ngiye gukora n'abandi. Imana ishimwe cyane. Ariko mwari muzi ko nazashaka, nanjye ugiye gushaka, nanjye ugiye kubaka, nanjye ugiye kubona impeta, nanjye ugiye kwambara impeta. Ntabwo wakambara impeta uziritse n'ikibaho, ntabwo wakuba kuba ukiziritse. Mubwira ngo abafarisayo bazi guhambira we, baradanangira bakanagushingura n'ubuzima. Ariko uyu munsi Imana iravuze nibaguhambure bakure kugira gute? Mubwira ngo ibyawe byari byipfuye, Imana igize gute? Irabipfuye. Mubwira abantu babiri, babwira ngo ibyawe byari bipfuye, Imana irabipfuye. Ibyawe byari byapfuye, Imana irabipfuye. Mubarize ngo yewe Lazaro we, mubwira ngo akira n'amahirwe, akira n'amahirwe. Ayambere yari yanze ariko akira n'amahirwe, ashaka byananiranye ariko akira n'amahirwe. Akazi karasenyutse, iwabo ntabwo mubizi ariko uyu munsi Imana igize gute? Irabiremye. Mubwira ngo ikibazo ntabwo yari wowe, mubwira ngo n'izingiro ntabwo wari urizi. Mubwira ngo nuko Yesu yarataraza, nuko Yesu yarategera gute? Imana iraje ibikore. Nubwo wari ubabaye ariko Imana igiye kugusohora muri uwo mubabaro. Nubwo wari uri mu bushomeri, Imana ije kuguhagurutsa kuri iyo ntebe y'ubushomeri. Nubwo wari uri mu marira, wari uryamye kwa muganga, urimo udukurikiranye, wari uri mubabaye, ariko reka mubwire ngo Imana ije kugusohora muri ibyo bitaro. Imana ishimwe. Yewe wa mubyeyi we, yewe wa mugabo we, yewe wa musore we, yewe wa mukobwa we, Imana ije kugusohora. Ikibazo ntabwo yari wowe, nuko wari uhambiriye, ariko Imana ivuze ngo iki? Ije kuguhambura. Amen. Imana ishimwe. Imana ibahambure cyangwa kubahambura? Yesu yavuze ijambo rikomeye, yavuze ngo ku bwanjye nzabyikorera. Ababo nakizemera ko izina ryanjye rigira gute? Izina ryanjye ritukwa. Mubwire ngo wakira ubutabazi bwihuse. Mumbarize ngo igihe wari uryamye urakize, igihe uryamye urakize, cyari kinini. Ariko reka mubwire ngo Imana ije kubikora babireba, kandi reka mubwire ngo abantu Imana igiye guteranya. Babandi bakuze, babandi bakusebeje, babandi bakugambaniye, babandi bavuze ngo ntibizemera, babandi bavuze ngo ntibizashoboka, babandi bavuze ngo ntibizakura, ukarwara amaguru bakavuga ngo turacyahari, n'ejo bakaza bagateka. Reka mubwire ngo Imana igiye kugutabara. Bagize gute? Dusenge cyangwa twe gusenga? Dusenge cyangwa twe gusenga? Lazaro aratabarwa. Mubwire ngo Lazaro yamenye ahantu akazi kari. Lazaro yamenye ahantu urugo ruri. Lazaro yahise abona fiyanse.
Lazaro yamenye gutora yarushe ngo mu rugo yewe mama ntabwo yari wowe uko nta byari bihambye iye gusenga Imana ikuha amakuru yakubwira ngo nibi cyangwa sibi kabango ni umutwe cyangwa ni umurizo. Haleluya, amen. Rangurura maze utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura, dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Komeza urindire. Bundi Yesu iyo baguhaye akato batangiye kujuju arareka bakabanza bakavuga, arareka bakabanza bakajya ku kiriyo, arareka bakabanza bakagusebya, arareka inzara ikabanza ikakurya, arareka ukabanza ukambara ubusa, arareka ukabanza ugasenya. Ariko si uko Yesu aba adahari, Yesu aba acecetse. Muzi impamvu Yesu yabikoze? Kugira ngo Lazaro apfe. Yesu yagiye gukiza kuzura Yayiru, agezeyo yinjira mu cyumba na Petero na Yohana, binjirana mu cyumba, bajya mu cyumba cyo hejuru baramuzura. Bamuzuye kubera ko abantu bari bahari, amusohoye yamuhereje nyina ngo babandi bavuga ntabwo yari yapfuye, ngo ahubwo yari yisinzirije. Avuga ubwo mutemeye ahanga ngewe harahandi nzabera. Mubwira ngo abantu bateme ariko Yesu aje kubemeza. Abantu baje muri gisebe ariko Yesu harahandi. Mubwira ngo hari yindi nzira Yesu agiye kunyura, hari yindi nzira Yesu agiye kunyuramo kugira ngo abantu. Hari yindi nzira, hari iyi nzira ritagaragara hakaba mukabwibwi. Yesu ati ndi kumwe nawe. Ujya umuhanga amaso, ajarinda umutumbiri kumangana nijoro. Mbarize ngo mbese uri inshuti na Yesu? Tuye gusenga Imana izura ibyaha byacu. Namwe Imana izura ibyaha. Imana ibizure mu izina, Imana ibizure bahari, Imana ibizure bateranye, Imana ibizure babandi bavuze muri bizemera. Imana ibizure mu izina. Zamura ikiganza cyawe dusenga Imana. Mana uri umwungeri mwiza, uri Imana ishoboye byose, uri Karuhura Mesiya. Aba ni ababyeyi n'abagabo n'abasore n'abakobwa, harimo na benshi nami badukurikiranye. Hari abarwayi Mwami, hari abashomeri, hari abo bavuze, hari abo basebeje Mwami wanjye Yesu. Hari abo babwiye ngo ntibizashoboka, hari abo babwiye ngo ntibizakunda, barabahambiriye amaboko, babashyize igitambaro gipfutse Mwami mu maso, amaguru barayaziritse, ingo baraziboshye, impamvu bahoramo intonganya. Mwami wanjye ingo baraziboshye, impamvu gutana kubaye kwishi. Mwami wanjye Yesu, abakobwa barategereje, abasore barategereje, baryamye hano igihe kirekire, babashyizeho igitare. Ariko muri aya masaha Mwami kuraho igitare, Mwami kuraho igitare, Mwami kuraho igitare. Hamagara mu izina, hamagara mu izina, uza amazina yacu, amazina yacu urabazi. Tabara ubwoko bwawe, tabara abagukurikiranye, tabara abantu barawe, tabara ababyeyi baraha, tabara abagabo baraha, tabara abasore baraha, mu izina rya Yesu. Mubwira ngo akire ubutabazi bw'Imana.